Amahoro n'amahirwe, inshuti bakunzi bataramyi ba Radiyo Izuba. None turi kuwa gatandatu, nk'uko mumaze kubimenyera, twinjiye mu nkera y'abahizi. Ni umwanya tuganira ku muco nyarwanda, ibyiza tukabyimika maze ibibi tukabyimira kugira ngo bitazavaho bihindanya umuco wacu. Murasuzwa nanjye rero, Ruti Nkunzi Minega, urugamba rwaremye, rudakangwa imisakura, rucyaye intati nikwije ingabo ni ku ikotaniro, si inkezi y'ahandi, ndi ingabo ya Rutinywa, ndi warasutse ikingugo na Kirundo. Maze abadahigwa bati: "Uyu ruti rutera ababisha ikikango, atumwe kure ntiyatezuka, ku ruhembe yarasa adatakobwa." Abari aho bati: "Uyu ni Ruziramwaga, ni mbera byombi kandi akabanya umunyurangabo, yiheye ubugeri mu gihe cy'ibihumbi." Ndi nyiri igituza cy'ibyuma, ndi umugabo uhamye, sindi rojyorojyo, unyisukiriye ntataha, n'ahaguye harakobana, sindagafu k'imvugo rimwe. Ndi nyirimana wa Masengesho, wa Gacumbitsi ka Rurayi, Rurayi rwa Rwabutema, nkaba umushambo w'ikingugo Mukansana aho ngo pi. Ubwo rero namwe twizere ko aho mutaramiye ku ruhembe muriho mukomeje gukotana kugira ngo mwagure u Rwanda, cyane cyane mu bijyanye n'ubukungu ndetse n'ibindi byiza mubona u Rwanda rukwiye, ari nako kandi muhagaze ku nkingi kugira ngo mukumire icyo mubona nk'umwanzi ushobora gucamo icyuho Abanyarwanda, maze ugasanga dusubiye ibubi. Mu mitaga ishize ubwo twataramanaga, twagarutse ku nsigamigani, tureba ahakomotse habe namba. Yewe rimwe twaranataramye tureba inkomoko y'inzara ya Ruzagarura. Nuko nyine muri munsi nuko tubigenza, dutarama twiga. Ariko none uyu munsi mfite abataramyi ni beza, harimo intore Rusumba Miyenzi, hari n'undi rwose mwumva agira arakiranura umuyuki inyuma aho mu gikari. Ngira ngo muri kugenda mubyumva neza. Ngira ngo bataragira icyo bavuga, reka mbareke binjire nk'abataramye, simbabwiriza ibyo mukora. Muraho nyamibwa mwe, mbese muraho muri nyamibwa nyezi, mbese muraho nyamamare, dore ngaho twa muraho we, muraho nyamibwa mwe, mbese muraho muri nyamibwa nyezi, mbese muraho nyamamare, dore ngaho twaje. Njye naragiye ngera ibwanacya mbwe, maze nsanga abasore bataramye, nanjye mpera akunda hatarama we, ngira ntindabaku muraho we, muraho nyamibwa mwe, mbese muraho muri nyamibwa nyezi, ariko muraho nyamamare, ye dore ngaho twaje. Ariko di siko nari mvugiye inyuma iyo ngiyo, abantu ntabwo bari bamenye ko nagarutse. Ndagira nti: mwebwe muvunye ihobe kandi mukanatashya inyamibwa, muri bantu ki? Ahagana ahangaha ndi icyogere cy'Imana, impinzarugamba, rumasha nyarw'inkindi rw'imanzi, nk'ubitekeze inkwakuzi ku rugamba, muhungu wa Gombaniro, mu bataramye ndi icyogere. Ninjye mutaramye udasabanye ingamba, nkazisabeka nkarimbanya, aho ngeze nahatarama nkahatakura ivumire gatumuka, bazaza bakambuga imyata, ababyeyi bakavuza impundu bati: "Wa mwana uri icyogere koko." Ngahe nguko. Igisakamigo ngo narahataramye mu mirenge, narahataramye mu Buganza, narahataramye ibwanacyambwe n'ibwana mukari mu Burera, burera abana irutabona amageragere, igitaramo Muhanga ndahatarama nahatakura ivumbi riratumuka, bazaza bambuga imyata, ababyeyi bavuza impundu bati: "Wa mwana uri icyogere koko." Goma. Nanjye ni ibyishimo byinshi, ntisi ndi icyogere gusa, ahubwo ndi impinzarugamba ya Gombaniro, rutiganda ku murimo, ndi ikiga kuvuga kikamenywa na bose, ndi umwuzukuru wa Bitanihira, impambara ya Rurombo rwa Rusera, ndi inkuba, ndi intore indahigwa mu muco y'u Rwanda, ndi Demarugamba nshari, nitwa Cyogere cya Gombaniro ya Bitanihira bya Rurombo rwa Rusera, rudasera inka ku ibere mu Gisaka kwa Kimenyi cyabazimya baburegeye. Yii, uwo ni njye, nitwa Cyogere, ndi Icyogere Nanjye nje cy'Imana. Ndi Kirima Buhungiro wa Gombaniro wa Bitanihira wa Ruromba wa Rusera wa Karuguga, nje ndi mudatengwa batanaze mu gitaramo, batarama imihigo, badatana batuje, badatengwa banani utetera ku rugamba rwo gutarama, sinduhunga, ndabatabaraho nataramiye nta rungu, ndi umutadatonesha inyambo z'iwacu ziravumera, ngiraho nataramiye kwihanika, nahacira imigari 100, baragiye 100 ntibanyijane, bwana cyangwa no mu Buganza amaguru muhoga, abasaza bangabira mu mashyi, mu Bugwe no mu Burera, Burera abana nahagororeye imbavu, abagabo bivuga imyato bati: "Dore nguyu uruti rubereye intora, akenyeye inkinda, asobetse ibikugu icumu umugara bikandanga, ndi intore itari intoragura amayogi, Kirima Buhungiro niyo mpamagazo zanjye." Ngaho ye. None se ko mubyivovotamo ariko bikarangira mwese muguye kwa Gombaniro muri bamwe? Nuko nicyo bisobanura. Byamaye. Tugwa kwa Gombaniro kuko turi bene Gombaniro nyine twe. Tungana n'intoki zo ku kiganza. None mwaza kutuviraho indi imwe, mwa bagabo mwe. Niko murakomeye rero? Turi aho. Turashima Imana, turabatashye. Ngahe nguko. Mbese turi n'impagarike n'ubugingo. Ngahe nguko rero, ngabo abataramyi bagiye kudutaramira ni Kirima ndetse na Cyogere, bakaba intore byahamye. Sinza kuvuga byinshi uyu munsi, ndababyaza umusaruro, dutamikiremo inkwatwa, twihute, ibindi tuze kubivuga nyuma, ntituze guhera mu kuryongora. Turahari Twagiye. rwose. Ku Munyinya wa Remera ngo waraye we, iyeye hora none we, ku Munyinya wa Remera ngayo he, ku Munyinya wa Remera ngo waraye we, iyeye hora none we, ku Munyinya wa Remera ngo twakirane, mwana wa mama, kuma ahoro. Ye, ku Munyinya wa Remera umunyange we, yeee urano Ye, ku Munyinya wa Remera. Haraye we, haciye ibikumba we, Ku Munyinya wa haciye ibikumba we, n'ibicaniro Umva byazo we, ku Munyinya wa ngo Remera. Twakirane. Ye, ku Munyinya wa Remera. Mama we. Ku Munyinya wa Remera. Niharamba urukundo Rurakarama, yeee, rurakarama, yeee, rurakarama, rwaduhuje twese. Rurakarama. Niharamba urukundo. Rurakarama. Mama, rwaduhuje twese. Rurakarama. Ayeyeye. Rurakarama. Yewe, rwaduhuje twese. Rurakarama. Nyabusa nyamibwa iwacu. Rurakarama. Inkera ndayibatuye. Rurakarama. Ayeyeye. Rurakarama. Ye, rwaduhuje twese. Rurakarama. Yemwe bakobwa, ntimuze tugina matujya imigambi yo kubyina ikizungerezi. Naho rero iby'isi ni ikizungerezi, nokina rugamba nk'ikina mu Iyo hinasanze agasaza kabyina kiyesu, uranga icyaha mu busore, nkasubira nkashaka. Naho rero iby'isi ni ikizungerezi, nokina rugamba nk'uko ikina mu biyo. Ubwo nasanze agakecuru kabyina kiyesu, uranga icyaha mu bukumi, nkaregeza igikwembe. Naho rero iby'isi ni ikizungerezi. Akina rugamba nk'uko ikina mu biyongo. Gukunda ni byiza, gukundwa ni byiza, na Nyiragicari yakunze Bucyana. Mpore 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 wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye. Yego kana kamama, ntugire ngo ndakwanga, nzaguha inkuru urugamba rumaze kurema. Mpore mpore. Mpore mpore wararaye. Mpore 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 we, mpore Ubwo ngo wararaye. Nzagu urugamba rumaze kurema, nzagukamira amata y'imararungu. Mpore mpore we, mpore wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye. Ye, mpore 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 wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye. Mpore mpore we, mpore wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye. Nyabusa gukunda ni byiza, gukundwa ni byiza, na Nyiragicari yakunze Bucyana. Mpore mpore, iby'isi ni ikize. Yeee. Rugamba nk'uki nta mubiyo. Nasanze agasaza kabyina kiyesura ng'icyamusore, nasubira nkashaka. Naho rero iby'isi ni ikizungereza, kina rugamba nk'uko ikina mu biyonga. Ihembe urwa Nyamiyaga. Haye Rwagitinka. Nyamiyaga. Haye n'Urwagitinywa. Utashye. Haye no kumutashya. Muramutashye. Haye no kumutashya. Haye nanayintore. Rukari. Haye nanayintore. Urwa Nyamiyaga. Haye n'Urwagitinywa. Ariko uranyumvira uwo muhogo. Nuko twabaye. Maze ukagira utyo ukawukizanuramo umuyuki n'urugunda, bigahuriramo hariya ngo miru kabindu. Tubigerageza. Ngayi nguko Cyogere, ubundi Cyogere ninde? Cyogere, nabanje kubabwira uwo ndi we bya nyabyo. Ikivugo twacyumvishe. Cyogere ni umutaramyi, byahamye. Ni umugabo, umugabo rwose w'umugore umwe n'abana barenze umwe. Oya, ntawe ubara abana burya. N'abana. Utazakora ibara. Bingana no kubara inka. Ntahamagawe. Ni umugabo w'umugore umwe n'abana. Hanyuma akaba akomoka mu karere ka Kirehe, ahagana mu Gisaka nyine, aho mujya mwumva Abanyarwanda mu Gisaka cy'Imigongo. Mfite aho mbategeye ariko. Ni aho ngaho. Hari uwitwa Ruromba tuvuga wamye ari umugabo, yanze ko bavuga mu kivugo cyaravuga ati: Ntabwo bibaho. "Ntibibaho, ni njye nyigwishirije, nushaka unce." Ninde wafoye akarekera agahamya mu cyico? Uwo Ruromba turaza kumugarukaho ibiba na ngombwa. Ariko se koko ugira uryo ugaca ubwenge, waravutse kwa Gombaniro, wasanze Cyogere barariguhaye cyangwa ni n'iryo mu ngamba? Bo, izina Cyogere ni iryo mu ngamba urebye. Narihawe n'abantu banjye, aho ngeze hose bambwira bati: "Uri Icyogere, uri Icyogere, uri Icyogere." Nza kwikanga barimpamagara, numva riranejeje, nanjye ndaryitaho. Hanyuma rero Gombaniro akurebye aravuga ati: "Ariko uyu muhungu nibarutse mwite." Gombaniro rero yambyariye ahagana hirya aho ngaho, anyita iry'abanyamahanga, anyita Mupenda Nema. Padiri abibonye anyita Koruneyi. Hari nkawe. Nubwo ibyo bintu bitoroshye. Birangira bityo. Abataramye byahamye nabo baturiye Icyogere. Kumva Mupenda Nema Koroneye. Uririmba urwanyamiyaga. Aho byabereye ntabwo Nari ngiye kugushakira muri za Marayika nako cyangwa Sinyora. Naho njya njyayo. Njya ngerayo nuko ahangaha Ibyo twaje ngibyo mu byo Kinyarwanda. Tuzabireba, kereka niba uri burare mu gitondo ukazindukira ahangaha, tujya tugira karahanyuze, ibyo nibwo babyumva. Aha si hari ubwo ari Rukara se? Hasi Rukara, i Rukara byarahindutse. Hasigaye hararwa. Hanyuma rero wowe n'umuco muza guhura mute rero, murahoberana kugira munywane gutya bene aka kageni? Njye n'umuco, ibi bintu buriya tubivoma ku gicumbi gikuru. Mwaje gukomoza kuri Ruromba, ngira ngo muramuzi. Ruromba ni sogokuru za yari umucuranzi w'inanga. Ubwo byavuye mu maraso, nawe abamubanjirije nabo uko bisa kose twumva ko ariko byari byaragenze, abibakomoraho. Nyuma yaho rero haza Bitanihira, nawe yarimo yari umuntu mubi cyane, akimvugo y'abubu ati yari mubi cyane, yari umutaramyi nawe byahamye. Bitanihira. Yari Rumasha na Rwinkindi. Gombaniro nawe aza ari umutaramyi mu igombaniro rwose ry'abagabo. Agize atya aba Abazanye icyogere icyogere na Kirima. Icyogere na Kirima nabo baza ari abataramyi. Ubwo n'abacu bazaba abataramyi. Hanyuma Kirima we rero Ikagira Imana. byaje kugenda bite kugira ngo bigende uruhererekane ruguture muri Kirima? Uri Kirima wa 200 ukurikiranye uruhererekane mvugo. Kirima ni impamagazo nahawe nkiri muto. Ndayikurana, nkura ntarihumeka neza kuko numvaga ari iry'abasaza kandi njye ndi muto. Ariko iyo ndeshyo n'uburyo urimo rusumba migenzi, mbona uri Kirima koko. Hari n'abajya bavuga ko Rujugira dufitanye isura. Oya, byo rwose nta kantu karimo ka kure y'ibyo. Bajya babivuga, ariko nanone dukurikije igisekuru cyacu kiragenda kikagera kuri Kimenyi Musaya, Kimenyi cyabazimya ba Buregeya. N'ubusanzwe igisanira cy'icyami kiba kirimo. Njya nkunda kubwira abantu ntiyo nza kuvuka hakiriho. Imvugo y'abubu baziga bavuga ko nta konsi yubura ikoti. Njya mbwira abantu ntiyo nza kuvuka hakiriho gahunda yo kuba umwami, nari kuvukana imbuto. Ntacyo, ubwo ngubwo reka tubihange amaso. Wenda byari bukunde. Ubwo wasanga hari ahandi nzaba umwami. Hanyuma rero uwagombaniro nawe amaze kukubona ati nguha amazina yawe? Ah, yararebye asanga ndi Buhungiro. Buhungiro ni izina ryiza rigaragaza ko umuntu ashobora kuba yaba uwo abantu bashobora gukenera. Hanyuma mbatizwa Jacques Make. Aye, iryo ryo noneho ko numva rimeze nk'iryo mu misiyoneri. Risobanura umunyabigwi. Wagira ngo ni padiri Burutsari cyangwa Kagame. Yohani w'umunyabigwi. Ya. Ubwo rero mba mbikuranye gutyo. Ariko abantu bakomeje kumva tuvuga izina rya buri umwe mu ngamba, ubundi iyo muhuriye hamwe babita abandi? Iyo duhuriye hamwe twitwa Abarashi, Abarashi b'i Rwanda. Ayi nguko, kubera ko muri hariya ku ruhembe se wegera Ikaragwe k'Abahinda, mwaravuze muti turaba dufatiye aho. Kuvuga ngo twasanze kuba twaba hafi ururimi ncami rwacu rw'ikirashi, ndetse tukanarwiyitirira cyangwa se tukitwa izina nyine rya ririmo ako kantu. Bene abo ngabo bizatuma nyine n'ubusanzwe aho dukomoka hakomeza kuzamuka. Aha ukivuga ibyo rero, ubwo ngubwo uvuze ikintu cyitwa ururimi shami. Muzi ko tujya tugira umunsi wo kwizihiza ururimi gakondo rw'ahantu runaka. Cyane. Byanga byakunda nta kuntu mutabura kudutaramira ngo mudondosheho hariya ku kirashi twumve. Ubwo munanasuhuza abantu bari za Kankobwa, Nyarubuye, Mpanga n'ahandi hose urwo rurimi rwiganje mu gace ka Kirehe. Umwanya ni uwanyu, twagiye. Muri yaho mugumireho amahoro, twayija twayija. Twakuba twazana, twakuba twazana. Twakuba twazana mukama wenkanga. Gucangamuka. Twakuba twazana, twakuba twazana, twakuba twazana mukama wenkaya yanga Gucangamuka. Twakuba twazana, ngo twakuba twazana. Itwakuba twazana mukama we kaya yanga kucangamuka. Ayiye, twakuba twazana, twakuba twazana, twakuba twazana mukama we nkaya yanga gucangamuka. Yeye, urakirebota, urakirebota, urakirebota icyo umushayija kuzarira undi. Twakuba urakirebota, urakirebota icyo umushayija kuzarira undi, komera mu rungo tarogaho. Kangambiriwe Regina. Rukagenda. Kangambiriwe Regina. Wakukunzire. Kangambiriwe Regina. Bikatinda. Kangambiriwe Regina. Aha cyatsigereka. Kangambiriwe Regina. Bakukenireka. Kangambiriwe Regina. Uriro umuryango. Kangambiriwe Regina. Eh, eh, eh. Regina, Regina mae, eh. Bakugambiye ukujwerwa walira he, eh. Kandi na shenkaze yari mweshiki. Kangambiriwe Regina. Ure kukurira. Kangambiriwe Regina. Kweri bakukenireka. Kangambiriwe Regina. Uriro umuryango. Kangambiriwe Regina. Ibisoserane. Kangambiriwe Regina. Gazina bayishika. Kangambiriwe Regina. Imirimo yonaka. Kangambiriwe Regina. Urashemererwa. Kangambiriwe Regina. Waba mukuru. Kangambiriwe Regina. Ukamanya ibirungi by'umusha Regina, Regina mae, bakugambiye ukujwerwa walira he, kandi na shenkaze yariyo mweshiki. Kangambiriwe Regina. Ure kukurira. Kangambiriwe Regina. Tukarwara, tukarwara, tukarwara n'uburenge bukacyama. Ay. Tukarwara n'abarenge bukacama ireka. Nuko ikirashi kiririmbwa. Nuko rero ngira ngo abantu ntibaze kugira ngo twatandukiriye. Uru ni ururimi ishami, kandi ururimi ishami ruza rwunganira ururimi rw'igihugu. Iyo bihuje rwose usanga ari byiza. Ngira ngo hari n'abavuga uruciga mu bice bya hariya mu Burera, burera abana, ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Uru rero narwo ni ururimi rukunze kugaragara mu bice bya za Kirehe ndetse n'igice gito cya Rukira. Ndumva bajya bamenya kuvuga rwose ikirashi. Ngira ngo ariko musobanurira abatumva urwo rurimi. Iyo nzi ni imwe gusa ya Regina, baba babwira bati ko tukubwira kurongorwa ukarira kandi na nyogosenge yari umukobwa, ibindi byo byansize. Aho twahereye, hari ukuntu muba mwataramye nko mu rugo, nyuma mwaba mwataramye ariko nyir'urugo wenda akagira ikimusoba ntiyishime nyine ngo anezerwe. Nyuma rero atakwishima ngo anezerwe, abaje kumutaramira nabo bakababara nyine, agahinda kakabica. Bakavuga bati rero natwe twakabaye twatarama, twakabaye twakishima, twanezerwa, ariko nyir'urugo ntabwo anezerewe. Niyo Ubwo ngo twakuba bihuye na ya yindi ngo niususurutse nyir'urugo yumve. Ati twakuba twazana, ariko bati mukama we yayanga kucangamuka. Ati nyir'inzu ntabwo anezerewe rwose. Ati ubu turababaye cyane ntabwo. Uzi ko hari imbyino kera twajyaga tubyina tukiri bato? Hajyaga tubyina ati mureke twidagadure mu rugo rw'uyu mugabo, turebe ikimutunze, kimutungiye abantu. Ishyamba rya Nyabugogo turi nagoze. Ubwo rero atishimye ntibishoboka. Mukama we yanze gucanga. N'ubundi ngo iyo nyir'urugo ateye niyo mwese niyo mwikiriza. Wikiriza. Hari ukuntu burya hakibaho wa muco wo kuvumba. Hari urugo burya rwabaga ruvumbika n'urutavumbika. Atari ukuvumbika nko kwirukanka abantu bareba. Ukajya kuvumba ariko ukabona nka nyiri urugo yicaye hafi ya nzira igana muri korodoro, igana ku nkingi ya kumurere. Ntacangamo. Wasohora igisabo agakureba ikijisho, ukamenya ubutumwa guhaye. Akaba yicaye ku nkingi y'isoni se. Ni naho burya havuye abaziritsi. Umuntu bakamwizera. Bati tuguhaye ikigega ugicunge neza rwose. Nyuma agapfundikira agaheza. Hanyuma abantu batangiye kugenda batwereka ko badukurikiye. Hari abantu bavuze bati abo bahungu ni beza. Namwe muri beza mwakagira Imana. Hanyuma rero twinjiye mu gitaramo, tumaze guha ikaze n'abavuga ururimi rw'ikirashi. Hanyuma rero inkera irarimbanyije, nababwira iki? Mutamikemo twongere tugende. Ngiyo mvuga inzovu ndende mama. Iye, urumva inzovu. Mvuga inzovu z'ibitonzi mama. Iye, urumva inzovu. Yewe ngo nyabusamba ntivugira iyizi wacu mama. Iye, urumva inzovu, nzovu we zerade nk'inyange mama. Iye, urumva inzovu, nzovu we zerade nk'inyange mama. Iye, urumva inzovu. Ngiyo mvuga abakobwa be iyeza mahama. Iyehe, urumva inzovu. Yewe ngo nyabusamba nivugira ab'i Rwanda we. Iyehe, urumva inzovu, nzovu we nzerade nk'inyange mama. Iye, urumva inzovu. Yemwe bakobwa. Yemwe bakobwa, museruke neza murabikwe. Yemwe bakobwa, museruke neza murabikwe. Ye maboko yanyu ni nk'amanyuhura murabikwiye. Mugwera gwehere mugani wa mwiza murabikwiye. Yemwe bakobwa, museruke neza murabikwiye. Ikiribaza iri gitsinda nyamibwa ayibambikiriza, yewe yanze guhora, niyanga guhora tumuhungamariza. Ayibambe niba yanze tumuhunga imbyeyi, baramujyanye shenge ku cyuzi kinini. Ayibambe cyamuhazi ko kare. Wahabonye Ragitugo ni musaza wawe, ayibambu waruhura niso wakubyaye, iyizire se nyamibwa itemba itoto, ayibambe ngehere dute ikiribaza iri gitsinda nyamibwa, yehekiriza yewe yanze gu niyanga guhora tumuhungamariza, ibambe niba yanze tumuhunga imbyeyi, nk'impesha gitugu ni musaza wawe, waruhusha niso wakubyaye ibaramoja. Ye Rwanda nziza uraberwe, ye Rwanda nziza uraberwe, ye Rwanda nziza uraberwe, urw'abangana bazarwemeraga nisize dore urw'intore n'abakaraza, ye Rwanda nziza uraberwe, urw'abangana bazarw'ibiyaga nisize dore urw'intore n'abakaraza, ye Rwanda nziza uraberwe. Mwayinguka icyo mbakundira gusa mugatarama mukaza kwibuka ko turi Abanyarwanda. Tukagaruka i Rwanda. Yego, umuntu arambajije ati abo bagabo bashobora kuvuga amazina y'inka? Turayavuga rwose. Yego, hanyuma hari uwumbwiye ati ndabakunze uburyo batarama, ati umuntu yababona ate kugira bamutaramire mu birori? Urakoze cyane. Kugira ngo utubone hari imbuga nkoranyambaga dukoresha zitandukanye, nko kuri hari iyitwa Instagram, na ushobora kunyura ku Barashi 250 cyangwa se Kirima OG. Mpaye ako kantu ka OG se noneho ngo kabyara mwe yewe. Oya, ni inyuguti. Ni O na G. O na G. Hanyuma kuri Facebook cyangwa se ku gitabo cy'amasura, ushobora kunyura kuri Mpendanema Colonel cyangwa se kuri Kirima Buhungiro. Aho ngaho uhasanga n'izindi n'ubundi buryo bwose bwo kuba wavugana natwe. Yego. Ngahe ngo. Ariko mugabo, burya hari abantu twirengagiza cyane. Hari abantu burya badakunda kunyarukira aho hantu cyane, bakoresha n'agatelefone gasanzwe. Ntacyo bitwaye, nimero muziba. Dukoresha nimero ebyiri. Hari iya mbere ya 07 82 45 29 10. Hari n'indi ya 0782 220 0500. Yego. Aho ngaho burya abo hari abantu bahanyura bikabagendekera neza cyane ku batabasha kugera aho ngaho ku izo mbuga. Ubwo tunanibutse kandi namwe mushaka ko ibyo mukora bimenyekana rwose mu kiganiro Inkera y'Abahizi, namwe ntimukumiriye. Nanjye ushobora kumpamagara kuri 078 74 72 192. Iyo nimero uyikoresheje rwose ukambwira uti rero ndashaka kuvuga ibyo nkora bakabimenya, nta kibazo pe, ndakwitaba kandi ntituzananiranwa mu biciro. Hanyuma rero twataramye neza, twinjiye mu nkwatwa, twinjiye mu mishagiriro mu kanya, ariko umuntu umwe akagira ati aba bagabo amazina y'inka bazi kuyavuga cyangwa bazi kuvuga imibare y'inka? Kuvuga imibare yazo. Ntaze dore Amazina y'inka turayavuga. Dore ibirenge nimugena amano. Cyane ko biri mu kazi kacu ka buri munsi, turagira ngo nabo Ibyo se nabyo mujya mubikora? Biri mu kazi kacu ka buri munsi. Tuyobora ubukwe kandi neza, abantu barabitubwira. Nta muntu ujya umenya ko akora ibintu byiza, burya ni abantu babimubwira. Hanyuma nyuma yo kuyobora ubukwe tukavuga inka. Urumva rero ntabwo tunanirwa kuba. Iyo tugeze mu bukwe ubundi cyangwa se mu birori, ahanini n'ikintu ushaka cyose mu bukwe bwawe ushobora kutunyuraho tukakiguha, haba abacuranzi, haba abagufotora amafoto meza ndetse n'ibindi bitandukanye by'ibirori byawe byose, ushobora kutunyuraho tukabigutegurira neza. Ubwo rero yari yagize ati: "Ese muvuga amazina y'inka?" Nibyo, tuvuga inka. Nta kuntu mwaba muri abanyamisango muyoberwa amazina y'inka. Simbasabye ayasine cyangwa ayiki. Reka tubanze Nababwira iki? Reka tuzihere kuri aka. Nababwiye nti: "Dore ibirenge, nimugene amano." Ngizi nyamibwa ziraje. Ngizi nyamibwa zira. Ngizi nyamibwa ziraje, ngizi nyamibwa ngeza huye n'izacu ziramenyana, ngizi nyamibwa yehe, ngizi nyamibwa ziraje. Ngizi nyamibwa ziraje. Mwiriwe neza, Rugina bariririmba n'indekwe, mwiriwe neza, Ruhuzimbanwa bugabo. Reka tuzihere mu mahamba. Mbe nyamuberwa n'amaribora, marita y'inka yibereye ku iriba, mvuge Rusizi, Rusizi iriho umugogo, umuheto ukazazirasanira, ankundira igikwerere cy'umukondo muremure, kandi burya ngo umukobwa wayinyoye ahorana igisabo ku bibe. Nterega ngwino inyange iranyagirwa ntigande, yaganda abashumba bakayiganduza inkwi, ekashi mutima ukesha imanzi zihinduye gutaha. Ngwino urebe indangamirwa iyo abaganwa baganda zikukanya amagana, abagabo bayivuganira ibigwi n'umubera birori, ng'inka y'ineza nayahuye ku gacyami cyamuka n'ibundu nyishe ku gahinga, irahimbarwa, ihura n'abakobwa barayireba barateba cyane. Mwese abakobwa muraho cyane? Bati: "Inka y'iwawe twayibonye, natwe twifuza kurongorwa." Narababwiye ntimugende musenge musabe Imana, namwe izabagabira abagabo, dore iwacu ntawe ikosha, kirazira kikaziririzwa. Yewe kana kamama na mabuja, sinkutaba ndagutaye, henda gwino twigendagendere bugenzi, twigire abakobwa bakubita agatozo, ba nyina bagakubita agatwenge, ibyo byiza bigakwira ibyanzu. Inka iwacu zanywe mu twoza ruhimbi, naho inkebye zayagwanye mwiza. Umva hewe Kirima, mbwirira tutuba, nawe mbwirira ugashabita, nawe mbwirira agashabana, mutima ubwira bazira guteba, bishirira injunju n'irungu, biragirira umukenke. Inka zanyoye urugome, burya izacu zirakamwa ngo diridiri, izacu ntizikamwa ngo zigire. Dore yanze kurishiriza mu bihuru ngo ibihunyira bitazayihumira, yanga kurishiriza mu rutoki ngo intonyanga zitazayitonyangira, ihitamo kurishiriza iruhande rwa paruwase ngo nicumura padiri azayisabira amasakarame. N'amata ndende yabyaye inkorabikina, none inkorabikina ibyaye indatirwa abahizi, data yinywereye ikivuguta yita indatirwa abahizi. Nanjye ntingwino ruvuzo wivugiye ku muvumba, mu gitondo wibaruka umuvanda, nkwisabira umuhondo harimo umukara. Nyamvumba rukina nkiko yabyaye nyanda mu bahizi, yewe wagashombo katazi kuragira, karagira kakonesha, katakonesha kakabyagiza, bakabwira kwinikiza kakanga kakazahura, bakabwira gushora kakajya kugishyuku. Njye sindi nkako kabura umuhondo mu rwuri. Reka tuyicutse, reka tuyicutse. Izi wacu zirimo indangamirwa y'abaganwa baganda zikukanya amagana, abagabo bayivuganira ibigwi n'umubera. Guma. Iziwacu zirimo gitare gitebeje umukondo, umukobwa w'inyo yazira kugumirwa. Goma. Iwacu zirimo rubibi rubereye ibirori, intore zibereye guhamiriza mudahamagazwa impamba, ingoma nziza bayihamagaza umurishyo. Izirinde urivugije abemera mihigo mu rutabo ibitugu n'iby'insengamihigo, ngira ntiyatasiri n'inyirakigwe niya ntarihorana umurege ya sendaco inkandagira abashumba. Dore rutirihigira amabere atunga abashumba ku ishyamba, abagore basiganiye kugemura. Zirimo gitare gitebeje umukono, zirimo rukara rw'indibori ishobora gihabwa iragira ikicyura yagera mu marembo, bakwe n'abakazana bagasigana kugari. Goma. Zirimo seminega rukinga amazi y'uruti rw'urubibi ya rubangurira miniho n'imbizi yo mu rubumbi irangamirwa n'abagenzi mu ruhando rw'amakombe. Bambonye bati: "Mbe cyogere cy'Imana, twereke inyamigogo bacuranga mu kagana gihore curi mu iteka." Yiwe data, n'inka z'iwacu nini muze turuti kwisonga musange zambaye ikamyo niyo ruzindaza muga ni dore ko bavuze imbarasha vyarushikanura mpunze bati: "Tuzamure turebe y'amanyama." Komeza utubwirize iwanyu nawe. Iya data rugira bigika barugina baririmbana indekwe, ubwo nashoboye kukahinga kamugibwa kure nagize niso musogongera nyiragasogereza hasi ni umukurukuru hejuru ni umuvumba, ikaba rutiminanwa imbaraga impambara zatashye mu mbere. Dore ubwo nayirongoraga rwose yageraga gutya igakubita hasi ikironi kese imigina, ubwo nanjye nkizihirwa ngira nti: "Mugabo ubwiriza inkuku umutima rwisumbukuruza nyamba nyamibwa mu nzu torero rwitarangatse ntango yivure ntibe mu nka ziheza hanze." Ndavugiriza ku ruhimbi ikaba rusizi ruzira ishyushyu umera abana rwambara ngo izino gute turasi nka mine ndigira ibindi bikaba magana ntubikeke ko ari ibyi ni cyarushengura kirashika hakaba ikimikondo itaterura nyabyo nta rushyanga arasegenya komye umutemero gashyiraho ingo akamenye kugeza iri ku mubiri. Hari n'icyitwa sematyo aricyo kivura ibishyimbo itari nyirayo yayikutaniye uburiza ntiyagwabiza amakuza amacumi yatuma ejuru yateze neza iturwa intore kuko yamaze kuzimenya ntiyazirayemo kabiri yamanutse igana mu buretse mu bugoyi ntiyahatina ikora nibakwe mu rukari harara kabiri wayikoye nta somba kaza nta byarankurikira zira izo ni izacu. Nkayisoza ntya ntabari bazi uko nzivuga nti: "Nimumuhamagara icyogere cy'Imana bavugirize urwamo rw'amakombe naho ukibaye urwanamiza urugero rw'ingabo nziza zirimo rwogesha amakuru." Goma. Ubwo baziha ibyambarwa by'abakobwa, bazizanira imiheha yazo, imwe muri zo baziha bayihaye umwana iramwirerera, bayihaye umwanzi iramwirenza. Ndayivuga ndayitakira kubita uwo kunyika ikabanza n'uwimirije imbere iyo bahari. Ndababwira nti: "Mbega rugamba rutegerwa n'imbaraga!" Nkababwira nti: "Impundu z'inka mwuka byaramwe ni impundu n'amashyi by'inka mwuka byaramwe." Nabo bati: "Kaci kaci kaci." Nuko bikarangira bityo kandi. Ngaho ibi ngabi ngayi nguko burya ba bantu n'abisi n'abatahira nabuze aho mbahera. Ah, turahari ariko. Gusa barahari. Hano ubutumwa bukomeje kwisuka, bati ko tubumvisha amazina y'inka bayamize bunguri, ati bashyiremo ishyamba rikwiye iki, ati ndetse n'inka n'iy'urukundo. Hanyuma rero ubwo abataramye namwe mu kanya mube mwitegura musasanure buri kimwe cyose kugira ngo namwe muze kuza kujya muri iyi ngamba nta na kimwe mutakobwa kirimo. Ubwo rero murabona umwanya kuri 07311100. Hanyuma turacyataramanye n'abarashi b'i Rwanda n'Icyirima ndetse na Cyogere, nibo bataramyi dufite muri uyu mugoroba, nibo biyemeje kudutaramira. Ngayi nguko mwongere musubiremo. Yewe rwagiriza b'ishyanga ishyanga bakuririmba. Ishyamba rikwiye imirindi nyokubyara, ishyamba y'inka mirindi ya ngoma, ishyamba rikwiye imirindi nyokubyara, ishyamba rikwiye inka mirindi ya ngoma. Narariguyaguye mirindi ya ngoma, ndarigurira riranga mirindi nyokubyara, ishyamba rikwiye inka mirindi ya ngoma. Ishyamba rikwiye iki mirindi? Nyokubyara, ishyamba rikwiye inka ngoma, ngo ishyamba rikwiye iki mirindi nyokubyara, ishyamba rikwiye inka mirindi ya ngoma. Rikwiye iki mirindi nyakubyara, ishyamba rikwiye inka mirindi ya ngoma. Narariguyaguye mirindi ya ngoma, narariguyaguye mirindi. Nyokubyara. Riranga mirindi ya ngoma. Yehe, ishyamba rikwiye cyemerene nyakubyara ishyamba inyabusawe nimuze turivuge kandi turibone ngo isaze yamaze nka mirinde ya ngoma. Rikwiye cyemerende nyakubyara ishyamba rikwiye nka mirindi ya ngoma. Ng'inkoni y'urukundo yema iyo urwangano ntayo kabeho uwangabiye inka we. Inkani y'urukundo yema iyo urwangano ntayo kabeho ngabiye inka we. Inkani y'urukundo yema iyo urwangano ntayo kabeho uwangabiye inka we. Urukundo yema iyo urwangano ntayo kabeho uwangabiye. Nginka we ngiyo hunteruye gutera yema ngamarira aratemba kabeho uwangabiye inka we. Urukundo yema iyo rwangano ntayo kabeho uwangabiye. Aha hanyuma rero reka twakire n'abataramyi nabo bagire icyo batubwira, ndetse batubwiye se abataramyi b'uyu munsi mwabumvishe mute? Ese mwebwe aho iwanyu mutarama mute? Murifuza gutaramana natwe? Ibyo byose turagiye kubiganira. Turi kumwe n'Abarashi b'u Rwanda, 07311100, kugira ngo mutaza kumva ko mwataramiye ubusa cyangwa se nta muntu ubakurikiye. Reka mbihinyuze nanjye nifashishije iyi nziramugozi mpamagara kure, ubwo n'abasunika ubutumwa mu bushyireho bwose ndabusoma. Mwiriwe neza? Yego. Nitwa Byiringiro Samusoni, ndabumvira Ikirehe. Ongera ijwi. Nitwa Byiringiro Samusoni, ndabumvira Ikirehe. Yego, Byiringiro. Samusoni. Ewana, abasaza twabashimiye cyane ko tutabazi tubivuga. Mwabyumvishe ko gutarama neza bibahinduye abasaza? Ewana, badushimishije cyane kabisa, turabashimira. Urakoze cyane, Byiringiro. Murakoze. Yego, ngayi nguko ugeze mutya. Imvi ziraje. Zaribwa se ko zaba abanduye? Hello? Alo, Yego. Yewe rewose rewose. Karame. Yewe, abataramyi ni abataramyi kweri. Yewe, barakaza neza kuri radiyo y'abaturage, abaturage rwakate. Akabazo k'amatsiko, kuri numvise ari babiri. Niba atari ibanga, bafite imyaka ingahe kuri buri wese? Kuko ndumva niba ari abasaza bashyizeho n'umusatsi, niba bafite n'umusatsi w'umukara. Nyabuna nimutumare amatsiko, ubundi ku gitaramo turi kumwe cyane kwa tanu. Okay. Maze niba bishaka baraza. Ko nta banga ririmo se? Oya, kandi burya imyaka ni nk'inkorora, nta muntu uyihisha. Uranga ugahina akagongo bakabibona. Cyangwa ugasanga imisatsi yarabaye ibiri. Shyiremo akangu humba bari. Uri icyogere, uwo muntu aho ari hose uri icyogere, imisatsi imaze kuba ibiri, ni umusaza ufite imyaka 33. Iyi. Cyogere ko cyogeranya imyaka. Ni umusaza ufite imyaka 33. Ariko ubwo Rwose. muranyumvira Noheli amaze kurya ukuntu zingana. Ni nyinshi cyane, amaze kurya ingoma nyinshi. Nanjye muri mu ntege muri 27. Oya, wowe uracyarasubuti. Yego, ni amahoro. Wongera ijwi, nizere ko udasinziriye. Gusinzira ntabwo byaba n'abataramyi beza muba mwatuzaniye. Yego. Nitwa Meshake, mperereye i Rwamagana. Yego, Meshake, rya zina ry'umuryango ni irihe? Nanjye ndimo ndabumva nituriza. Aha. Utaramanye natwe. Amwumvishe Meshake aragira ati rwose nanjye ndabumva ntiturije. Reka duhere ko abari mu Buganza bose tubahe yambu. Yego. Umwe. Yego. Ni mama Berize ugarutse. Ba bantu bose burya bari kungwa mu ntege, ntabwo baragira imisatsi myinshi nk'iyanjye. Ndi kugenda ngarukaho umwe umwe n'undi nk'itatu. Umwe none se ufite 27 uramurusha umwe, none 33 ukamurusha umwe? 27 ndi kumurusha nk'ingahe? Ndi kumurusha nk'ine. Ariko urumva yewe, tugiye kubara urwo rungano duhereye kuri 0 tugera kuri 5, mwaba muri hamwe. Hose ni hamwe. Rwaba ari urungano. Urumva ko bitoroshye. Hari umuntu yarageze ngo muri agafu k'imvurwa rimwe. Ati Ati rwose abo bantu ko nabakekaga siko mbazi. None se ko uyu muntu arambwira ati ariko abo bantu hari ahantu nabarabutswe. Ngaho. Nikuye muzi aha mwanyuze, kambwiye ngo abo bantu hari abantu ati abo bantu nabarabutswe ahantu muzi aha mwanyuze. Maze atatubeshya yaturabutswa se, yatubonye ahangaha atari kuri televiziyo ubu ntatubeshyera. Aha reka mbyihore. Gusa twaciye ahangaha twabanje gukora muri Yego, reka twumve uyu muntu, twumve. Ndakumva. Yego. Ni kuri Radiyo Izuba. Yego. Mugoroba mwiza abato. Bawe, urakoze kutwifuriza umugoroba mwiza, ariko buriya hari ibyo itumanaho ryakemuye rwose. Nawe reka tumubwire ngo akomeze kugira impagarike n'ubugingo. Yego, birasa nkaho buriya ay'itumanaho yayaguranye igihe kabyarawe, ntabwo umwana yarira ngo telefone irashwete. Nibyo. Burya habanza intwari ntabwo ariko hari umuntu wambwiye ngo hari ahantu yabarabutswe rwose. Mbere y'uko tuza gutarama aha, twari twabanje ku rubyiniro rw'igitaramo Kigali cyitwa Iwacu Muzika Festival. Nyamara aba bantu ntiboroshye. Naho mwahageze? Niho twabanje. Ariko uzi ko muzikoraho burya, ngewe ubwo nari nicaye aha ngaho ngo nzi ngo abatarabye barangeraho, naho itinda ryanyu. Nuko niko byatugenda. Mugira mutya mutera ibuye rimwe ryica inyoni ebyiri. Kuvuga ngo uko byagenda kose, byose biba mu mugambi w'Imana. Niko njye mbyemera ko twagombaga kubanza hariya, hanyuma tukongera tukitaba n'Abanyarwanda bagomba kutwumva Ubwo ni ukuvuga ngo rero mufite n'indirimbo zanyu bwite, uretse kubumva mubyina intwatswa n'iki byose? Ubwo duhereye kuri imwe twahoze turirimba yo mu rurimi rw'Ikirashi yitwa Regina, n'izindi zirahari. Aho noneho reka mbahe rugari, mufate izanyu namwe, abantu bataza kumva gusa muririmba iz'urukerereza bakagira ngo mukora ibyo mwakopeye gusa. Aho mushyire mu mwimerere wanyu, tugaruke abantu babumve. Uyu mugore, uyu mugore ni umugore w'umukene, ariko akaba ashaka kubaho ubuzima bw'abantu b'abakire baturanye bamwe na bamwe, bakajyana muri hoteli n'umugabo, nawe akabukurikira akajya kureba uko bimeze. Ntabwo rero ashaka inyama z'inka, ntabwo ashaka ibishyimbo, ntabwo ashaka ibijumba, ntashaka kawunga ngo ntabwo ayirebaho. Aba yishakira inyama y'inkoko, ariko nayo iyo uguze inkoko ukayipfura ntayirya. Aba yishakira ya yindi yo muri hoteli ibambye imeze neza y'imbumbe. Nuko ubu ariko ni mu rurimi narwo rw'Ikirashi. Hariya iwacu. Ni ukuvuga ngo inderamaboko ishaka kumanyura umugati, ariko aka ni akaga koko. Ngaho twagiye. Wo mu kazi. Yayanga kurya kawunga, omukazi yayanga kurya ebirunge. Yewe ni umukazi. Yayanga kurya ebitakuri. Mai ati ninyende nyama y'enkoko. Mai ati ninyende nyama y'enkoko ya. Kamukunda ry'umwana mu runyo ye yoroshya. Umutima gwa ry'umuziranenge. Bagera rwego rw'ukurusinga. Ngo tubomwe. Anzarira akayishiki ndashemererwa. Mare batere mpundu. Mwene udure yampinduka yahembwa ubunaka bwanjye. Ayayaya ngo yende by'abakungu, ayayaya ye. Ngo yende by'abakungu. Omukazi yayanga kurya kawunga. Omukazi yayanga kulya ebirungi, yewe n'omukazi yayanga kulya ebitakuli. Mai ati ninyende enyama y'enkoko. Mai ati ninyende enyama y'enkoko yayaya. Nagura akatenge ati no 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 no, gurutse ukahita ati no no no, nagura ibiharage ati no no no, gura inyama yenta ati no no, noyenda kisha mwana w'amazala ati ninyende nyama y'enkoko, ngura amashaza ngura n'imyongo ati ntikubyashamira kurya kawunga. Omukazi yayanga kurya ebirungi, yewe n'omukazi yayanga kurya ebitakuli. Mai ati ninyende enyama y'enkoko. Mai ati ninyende enyama y'enkoko yayaya. Ati ngura agatenge ati reka reka ibi. Hari igitero mushizeho uti nkagura amashaza n'imyungu ati sinabyasamira. Sinshobora kubyasamira. Kari bimwe by'agahinda karongora indushyi. Agahinda karongora indushyi. Arishakira igisiga rwose kuko yaguze n'insake. Insake arayipfura arayiteka arayanga. Ariko muranyumvira di ni nka ya ndirimbo ya Marite Matoso y'amagorwa yo mu rugo. Hari igihe nyine biba byabaye nka kumwe kwa Sofia kwa bamwita bayita inganzwa bayita aho mubwira ati bigenze uko nguko, ati nyabuneka wakira umuheto ujya kurinda inyoni tuzimariye uburo kikandi ufate n'utuboga twawe kumbe rusate. Nyirango wenda burya nicyo cyiza cy'abahanzi cyangwa se nicyo cyiza cy'igihangano. Burya umuhanzi aba ari umuhanuzi, avuga ibihari n'ibiriho cyangwa se n'ibyo abona bishobora guteza ibibazo muri rubanda. Ngira ngo ingo nk'izi ngizi turazifite pe, ariko tuba dushaka ko zakageye ibintu byagakwiriye kujya mu buryo bwiza. Ngira ngo ingo nk'izi ngizi turazifite, aho usanga umwe mu rugo ntago ashaka kubona ko urugo hari urwego rutariho. Ariko ubanza ari uko nta baranga bakibaho. Abaranga barahari kuko Facebook na Twitter baragerereye abantu. Ngo haje icyitwa pase. Murasabwa gukubita pase niba ari iya rugo. Dukina akarere hari ukuntu wajya ukarambura amano neza ugateramo imbere iyo bita runo ngo yawe ujonga. Iyo pase rero yazaga ireba mu maso. Nizo z'uyu munsi. Ubwo rero iyo umuntu avuye kuri pasi uko byagenda kose hari igihe aza akurikiye isura yabonye. Ukuntu umuntu agukubita pasi idateye ipasi ukaba urahaguye ugasanga kakubayeho. Hanyuma rero tugeze ku isaha 3:54, turacyari mu nkera y'abahizi. Ni ikiganiro hano kigaruka ku muco w'Abanyarwanda. Mbibutse ko ntiri rutihunze iminego urugamba rwaremye rudakanga imisakura rucyaye nati nikwisha ingabo kwikotaniro sinkezi handi ndi ingabo ya rutinywa hano warasutse ingugo na Kirundo, maze abadahigwa bati uyu ruti rutera ababe kikango atumwe kure ntiyatezuka ku ruhembe yarasa adatakobwa. Abari aho bati uruzira mwaga n'imbera byombi akaba mu nyirangabo yihariye ubugeri mu gihe cy'igihumbi. Ndi nyiri igituza cy'ibyuma ndi umugabo uhamye sindi rogerojyo unyisukiriye ntatana haguye harakomana sindi agafu k'imvuga rimwe ndi nyirimana wa masengesho gacumbitse ka rurayi rwa Rwabutema nkaba umushambo w'ikinguko. Ndacyari kumwe kandi n'abandi bataramye ku rundi ruhembe. Nanjye ndacyari Kirima buhungiro wagombaniro wabitanihira wa Rurumba wa Rusera wa Karuguga, ndacyari mudatengwa batanaze mu gitaramo batarama imihigo badatana batuje badatengwa banani batete utetera ku rugamba rwo gutarama sinduhunga ndabatabara aho nataramiye nta rungu ndi umutara udatonesha inyambo z'iwacu ziravumera ngiraho nataramiye kwihanika nahacira imigari ijana baragiye ijana ntibanyijana nibwana cyangwa no mu Buganza mpaguro muhoga abasaza bangabira amashyi mu Bugoyi no mu Burera burebana nahagorora imbavu bagabo bivuga imyato bati dore nguyu ruti rubereye intore akenyeye inkinda asobetse ibikubwa icumu n'umugara bikandanga ndi intore itari intoragura amayugi nguwo ngi. Kandi nanjye ndacyahari, icyogere cy'Imana, impinzarugamba rumasha, rw'inkindi rw'imanzi, nk'ubitekeze nkwakoze ku rugamba, umuhungu wagombanira mu bataramye nk'abicyoge. Igihe mutaramye udasabanye ingamba nkazisobeka, nkarimbanya aho ngeze, ndatarama nkatakura ivumbi rigatumuka, abasaza bakamvuga imyata, ababyeyi bakavuza impundu bati: "Wa mwana, uri icyogere koko." Nataramiye mu Gisaka Migongo, mu Gisaka Mirenge narahataramye, mu Buganza narahataramye, mu Bwanacyambwe n'Ibwana Mukari, mu Burera burera abana, irutabona amageragere, igitaramo Muhanga ndahatarama ndahatakura ivumbi riratumuka, abasaza bavuga imyata, ababyeyi bavuza impundu bati: "Wa mwana, uri icyogere koko." Nanjye n'ibyishimo byinshi ntisi ndi icyogere gusa, ahubwo ndi mpinzarugamba ya Gombaniro, rutiganda ku murimo, ndi kiga kuvuga kikamenywa na bose, ndi umwuzukuru wa Bitanihira, impambara ya Ruromba rwa Rusera, ndi inkuba, ndi intore indahigwa mu muco y'u Rwanda, ndi indemarugamba nshari, ndacyari icyogere cy'Imana kandi ndacyahari. Ngahe nguko bene Ruromba rero. Kagira Imana. Ndashaka ko dufata inkora ya Ruromba avuye ku gasozi kazo agacirwa ku ka Rusumo. Byagenze bite? Urakoze cyane kuvuga ngo Ruromba yari umukirigitananga w'abatware. Umunsi umwe rero, twari hari mu gice cyo mu Gisaka cy'Igihunya, cy'Igihunya cy'Imirenge. Oya, hano. Ni mu mire Mu Gihunya. Yego. Ahagana Kuko imirenge turahera epfo iyo zazazana za Yari mu mirenge burya, hari mu mirenge hariya. Ariko kari agace ka Kazo, ku gasozi kazo. Burya kagendaga kagana mu mirenge. Mu mirenge. Hari mu Aho rero aho niho hari aho bagira gutya bati: "Reka tujye guhiga." Bageze ku muhigo barafora, Ruromba agira atya ararekera, arekeye ahamya mu cyico. Ariko ubundi mbere cyaraziraga kuba uri kumwe n'umutware, n'iyo waba ari wowe urashe ugahamya mu cyico, ntabwo wabaga wakivuga, yaharirwaga umutware akaba ari we wivuga. Ruromba rero nyakugira Imana ahamije mu cyico, aratamika arivuga. Oya, abantu bumvise rwose ikobe hejuru iki. Aratamika arivuga, arivuga, arivuga. Umutware aravuga ati: "Reka reka, ibi ngibi ntaho byabaye." Ntanze umuji. Uratanga umusha umutware. Birangira rero bamubwiye bati: "Rwose rero komereza iyi Rusumo." Ubwo imirenge tuyisezerera dutyo, tugana mu Migongo. Burya ngo burya iyo wabaga uri ku muhigo n'umutware, ntureke ngo yivuge. Burya ibyayo babyitaga induru, kandi burya ntawavugirizaga induru umutware. N'ubundi. Ruromba rero burya Cyaraziraga bamucira ku kikaziririzwa. Rusumo, yasize kuvugiriza induru umutware. Ariko rero tugarutse kuri ibyo ngibyo, wenda turashimana Leta y'u Rwanda yazanye ikintu cyitwa ukwibohora. Niba kuko umuntu yapfuye akarasa akahamya, agahamya mu cyico, ntagaragaze ko ari we wavuze agahamya mu cyico. None se koko tugendere muri icyo kigari, nugera ku ntego iharirwa umutware. Burya kumucira ku Rusumo ngo bari bazi ko bamujugunye nko mu ishyamba. Arega n'ubundi ahagana hariya ahanini habaga ari hafi y'ishyamba. Abati nanibeshya azagwa mu Kagera, ingona Zigendereho. zizamufungura. Ariko ya mpano nyine yananga yo kagira Imana, n'ubusanzwe aragenda ahagabana ubutaka, ahagabana undi mutware, akomeza gukiranura inanga, nuko natwe tuhisanga uko. Hari umuntu witwa Peter uri i Musanze. Aravuze ati: "Ndi kubumvira hano mu murenge wa Muhoza." Ati: "Ubundi baboneka ryari, cyangwa se ko twumvishe bazi gutarama, batarama ryari?" Gutarama nitwe nabyo. Ubusanzwe nta munsi wo kudatarama kuri twe, kuko twe n'igitaramo byabaye mahwi, biba karamata. Ubwo rero wowe udukeneye, aho waba udukenereye hose, twataramana. Ongera ubibutse uburyo muboneka. Uburyo tuboneka bwihuta ni kuri ya nziramugozi n'ubundi, duciye kuri za nimero ebyiri, imwe ya 78232 0500, ndetse na 0782452910, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zacu, Abarashi 250. Cyilima O na G, Cyilima Buhungiro kuri Facebook cyangwa ku gitabo cy'amasura, ndetse na Mupenda Nema Colonel. Uzi ko uvuze icyo gitabo cy'amasura, nibuka ko mbamo ideni ry'umuntu witwa Efrozine. Iyo ndirimbo uracyayibuka? Ngo ubwa mbere duhura twahuriye ku gitabo cy'amasura yo, iryo yambwiye nge sinarigira ibanga. Yambwiye yuko ankunda kandi ashaka ko mukunda nk'uko abikora. Uri mwiza uraburiya umucukuranga n'uwa kibyeyi Efrozine, sinaguhara nza guhora hafi, sinzigera ngusiga mama we Efrozi, nza guhora hafi, sinzigera ngusiga. N'akazina k'umwana nakunze, n'akazina nakanditse ku nkingi z'umutima, n'akazina Eforozine, izina ry'umwana nakunze ye. Muziranye ku bintu byinshi, ibintu ni ibya kera cyane rwose. Ibyo bintu wari uzi ko nyijibuze? Oya. Kuvuga ngo ufite ububiko bwiza, ububiko bwawe burabika neza bukagumana. Ukuntu wagize utyo uza gutaramira hariya ku gasozi kazo, usanga ari jyewe mushingwa birori mukuru. Ndabyibuka, aciye imitago itari mike. Forozine asaza kuhagoboka ate ibyo bintu ko numva? Hari ukuntu uhurira n'umuntu ku gitabo cy'amasura, akagukoma yambu, Ni wa muranga twavugaga, nuko byaje kugenda nyine. Numvaga iryo zina ritabaho, Forozine, akahora ambwira ko yitwa Forozine, ariko nkumva nta n'ubwa mbere ndyumva mu matwi yanjye. Biza kurangira rero mvuze nti iri zina kugira ngo ntazaryibagirwa, reka ndiririmbe. Reka ubiririmbe. Hanyuma twongere twakire abandi bantu ku murongo wa telefone tugitaramanye, ni 07311100, umurongo wa telefone urafunguye. Ni iki wifuza kubwira abataramyi? Ntacyo bitwaye rwose, uze kutubwira. Yego, wiriwe. Izuba, alo. Yego, alo. Nyirimana wa masengesho. Karame. Muraho, muraho, ni amahoro? Turaho, turakoma. Aha, okay, nk'uko bisanzwe rero ni Munyabugingo Pangrasi mu murenge wa Rukira mu kagari ka Nyaruvumu. Uyu munsi ndi kumva agacuma k'amagambo mwagakubishije imonyi y'igisaka cy'imigongo. Abo bataramyi baradutaramiye pe. Njya numva uzi ikirashi ngaho baganiriza. Ikirashi se? Cyonka nagambe bitakuri cyonka ebirebe ebitakuri ntibiri kuzoreka. Rukira rw'abazungu muryaho mugumireho amahoro. Rukira rw'abazungu muryaho. Turyaho twaguma cyonka uwo musana aho turi bubi. Naye nyene ndyaho nka Enjura yagura. Naye nyene ndyaho nka buriba. Urya nkaha buriba. Cyonka utura nka Nkarurama. Cyonka nutura ha mujajaro. Ngenushi ninkubonage. Kuranyenda kumbona shi. Ninyende kukura. Cyonka najya kukubira simu. Nkubire simu kuri 078 53 86 180. Ngayi nguko rero ndumva ibyanyu nk'abarashi ntabibasha. Byambwe nashe cyonka ebiharage ebirabi harihe nanka harihe zu. Ruhanga kwe mugisa. Cyonka nimujya kutumikira ebiharage aho. Aha. Yego. Tuve kuri ibyo rero. Muradutaramiye mu mbabarire nimba kuko mu kanya aho ngaho. Kabisa ndumva amasunzu bayashokoje rwose, bayasize, barayanogereza. Nabo. Cyoka mutushuhurize abakuriye inyokore. Turiyo kubasuhuza. Bashuhuze. Abanyarukira ntibabashuhuza munonga. Natwe turabaramucya munonga mwakora. Aha nge naho murare kurungi. Nayewe. Rero akaba ari umusaza wahariye Nyaruvumu muri Rukira, yitwa Pangarasi Munyabugingo, umwe mu bataramye cyane. Yego, wiriwe. Gabanya inyakiramajwi yemwe. Abarasha barashe. Kagira Imana. Komera. Alo. Yego, turakumva. Abarashe kirima kirima. Kagira Imana we kabyarawe. Turakumva cyane. Urakomeye. Yego, urakomeye. Turi n'impagarike n'ubugingo. Muvandimwe rwose agize atya akabateza yihuta. Amaze kurambirana mu ngamba, burya utazi kwivuga arabanza. Hari ngo nubwo uyizambyamo kayazambya. Karame. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Abo bataramyi, Steven Kiziguro. Yego, Steven. Abo bataramyi batunejeje cyane. Okay. Murakoze cyane. Babashimiye rwose. Nawe Kandi turagushimiye. bakomereze aho, turi kumwe. Yego. Mwakoze cyane. Cyangwa mwabyumvise. Amatwi arahari. Burya ngo intore mbi ntiyitumba iby'izindi zivuga. Karame. Turakumva. Dodere ebikoswa artiste. Komera, Mana ishimwe. Kiba. Kagira Imana. Nawe waje. Nanjye naje. Komeza uze, nta kibazo. Uti ni Davis. Mumeze mute? Ngira ngo si amahoro. Natwe Kabarondo turabakurikiye gatanu ku kandi. Kabisa. Nimuhabe karindwi kuri kagenzi kako. Bakunda cyane. Aka ka kantu ntini karindwi kuri kagenzi kako. Natwe tubakumbwire munonga. Bakungire munonga. Arakoze cyane abavandimwe b'Ikabarondo hariya. Ngira ngo mwumva ko rwose ko ntabwo mutaramye mwenyine. Ntabwo dutaramye twenyine. Ntabwo Rwose. byakunda ko abantu batarama bonyine. Biba byiza iyo utaramye ukumva hari abo mutaramanye, ntako bisa. Arega nta bantu badakunda inkera, burya abantu bose bakunda inkera. Oya, ariko burya se wakanga inkera gute? Kereka ubwo waba ushaka kwimuka. Kereka ubwo ushaka ko utari Umunyarwanda, wenda uri nko muri Botswana, inkera ntiyabikureba. Inkera y'u Rwanda ingana n'ingoma ya cyami, kandi ngo iyo umwami yimye urimuka. None kandi burya nta n'umutwaro w'akabeba. Si nayo yose se? Yego, ngaha rero noneho twongere twinjire mu nkera, noneho birarimbanyije rero, dutamikiremo kugeza igihe tuza kubyina amataha. Yemwe bakobwa, nimuze tugina matujya imigambi yo kubyina ikizungerezi. Ntaho rero. Iby'isi ni ikizungerezi, kina rugamba nk'uko ikina mu miyo. Ngo yaho rero iby'isi ni ikizungerezi, kina rugamba nk'uko ikina mu miyo. Gukunda ni izana nyiragicari yakunze bucyana. Ntaho rero iby'isi ni ikizungerezi, kina rugamba nk'uko ikina mu miyo. Umusaza yabonye umusore ari. Ati cyamu busore nkasubira ngashaka. Nahorera iby'isi n'ikizungere kinarugamba. Nk'uko ikina mu biyo. Imaramba, imaramba, nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba. Imaramba. Imaramba, nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba, yemwe bakobwa mukiri batoyi, mujye hindera ku nomero ngo uwo tombora izagwaho nzafata uwo. Imaramba. Imaramba. Imaramba, nyirabihogo. Nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba. Hariya hirya inyamasheke hariho ibishyimbo by'ubutare, ngo umugore wariye ntahashinga urugo, ngo umusore wabiriye ntahashinga urugo. Imaramba. Imaramba. Imaramba, nyirabihogo, nyirabihogo byiza byahogoje Imana. Imaramba. Ngo naraye ndose inzozi nziza, naraye ndabutswe umwana nkunda. N'urwererane yehe rwizihiye amaso yarambonekeye, arampumuriza buto butoshye yehe hazira intege rurabo rwera soko kwiteke. Agasusuruko yewe karasesekaye, ngiye gusura umwana nkunda. Bagereza bishyanga ishyanga bakorereye ahubwo rero. Genda gukumbuye. Yego umwana nkunda, hashize iminsi tutabonana, buto butoshye utagira intege rurabo rwera soko kwiteke. Agasusuruko yewe karasesekaye, ngiye gusura umwana nkunda, ngiye gusura rurabo rwera, ngiye gusura isoko kwiteke, ngiye gusura umwana nkunda, umwana nkunda asa na bike. Minsi iranze kwimbanye myinshi, umutwaro cyo ngwino ibyo ngutekerezaho ni byinshi, ariko kandi ni mu gihe muhoza wanjye wandutiye benshi, mwiza we uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urahura koma, igihe nzaba ndi kumwe nawe n'umunezero mwinshi cyane, ikiganza cyawe nguhe icyanjye, twibagize uyu mubabaro. Muhoza wanjye wandutiye. benshi. Mwiza we, uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza. Mbega shenge, urahura ko umva ngo ugera umutima wihangana, kandi ujye uhura n'ikizere ko hari igihe byose bizashira, maze twembi tukabonana. Muhoza wanjye, wahandutiye benshi. Mwiza we, uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza. Mbega shenge, urahura koma. Agasaza gashira amahanga we, kabonye aho inkumi iryamye, katibyuka unyoza ibiringi. Urakozwa na Nyabarongo, ayiwe Nyabarongo, umugezi utemba. Hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none. Kwiringira ukwibishya, wiringira inkumi mu nzu, wiringira inkumi mu nzu, hayiwe mu gitondo ikaguta mu nzu. Hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none. Sinari nzi ko inzara iryana, nabibwiwe na nyina wundi. Narabwiriwe ndaburara, mu gitondo ndabusubira. Nihizirika agashumi mu nda, ayiwe imbeba zaho ziragatwara. Hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none. Kanjogera injungi. Hoya mama we. Uwaruka kumwega. Ndagukunda ni mamo. Ko nagukunze kera. Hoya mama we. Tukiri bato twembi. Mama we, ndagukunda ni mamo. Twe tukiri bato twembi. Hoya mama we. Tukiragira n'utunyana. Ndagukunda ni mamo. Twe tukiragira n'utunyana. Hoya mama we. Tugitobaga n'utwondo. Ndagukunda ni mamo. Ko naguhunze rwinshi. Hoya mama we. Kuko wandutiye benshi. Ndagukunda ni mamo. Ko nagukuye ibwega. Hoya mama we. Maze mushya niba unyiginya. Ndagukunda ni mamo. Ko naguseguye inkokora zombi. Hoya mama we. Maze morosa urukundo. Ndagukunda ni mamo. Ndagukunda. Ndagukunda shenge. Yewe. Ndagukunda disi we, ndagukunda ni mamo. Ndagukunda. Ndagukunda. Disi. Yewe, ndagukunda shenge we, ndagukunda ni mamo. Nakumereye uruziga. Hoya mama we. Haya yombi. Ndagukunda ni mamo. Nakumereye imwemwe. Hoya mama we. Hagati y'ibituza. Ndagukunda ni mamo. Ese ko nakumereye imbuguyu? Oya mama we. Hepfo y'umukondo. Ndagukunda ni mamo. Ariko zikora kure. Oya mama we. Ntihapfutse na rumwe. Ndagukunda ni mamo. Ndagukunda. Ndagukunda. Disi we. Yewe ndagukunda disi we, ndagukunda ni mamo. Turabakunda. Ndagukunda. Disi we. Yewe ndagukunda we, ndagukunda ni mamo. Inyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we, Inyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Ye Nyaruguru we, ye Nyaruguru we. Inyaruguru iyo yari yabarinda, yari yabarinda n'abarinda, Ye Nyaruguru we, ye Nyaruguru we. Ye Umwanzi ukwanga harakagwishya, harakagwishya garika muhishya, harakagwishya hari dakara ima mu gitondo rimurye mu nda. Rizamurye nk'akayonge. Ye Nyaruguru we, ye Nyaruguru we. Ye Hoga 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 hoga. Hora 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 hora. Icana itara, cana itara, cana itara. Cana itara, cana itara ryake, cana itara, cana itara ryake, ye Nyaruguru we, ye Nyaruguru we. Cana itara. Cana itara, cana itara, cana itara ryake, cana itara, cana itara ryake, Cana itara, cana itara, cana itara ryake, ye Nyaruguru we, ye Nyaruguru we. Katubahinduriremo akantu. Dore nzanyururabo, dore nzanyururabo rwo kugutura. Ubwo rero. Dore nzanyururabo, dore nzanyururabo rwo kugutura. Joanita, uzajya unyibuka, uzajya unyibuka, nanjye nzajya nkwibuka, nanjye nzajya nkwibuka. Joanita, uzajya unyibuka, uzajya unyibuka, nanjye nzajya nkwibuka, nanjye nzajya nkwibuka. Joanita. Dore ubu ndagiye, dore ubu ndagiye. Mfite agahinda, Joanita, dore ubu ndagiye, dore ubu ndagiye. Mfite agahinda, Joanita, uzajya unyibuka, uzajya unyibuka, nanjye nzajya nkwibuka, nanjye nzajya nkwibuka, Joanita, uzajya unyibuka, uzajya unyibuka, nanjye nzajya nkwibuka, nanjye nzajya nkwibuka, Joanita. Ningeri iyo ngiye, ningeri iyo ngiye, nge nzakwandikira, Joanita. Ningeri iyo ngiye, Ningeri iyo ngiye, nzakwandikira, Joanita, uzajya unyibuka, uzajya unyibuka, nanjye nzajya nkwibuka, nanjye nzajya nkwibuka, Joanita, uzajya unyibuka, uzajya unyibuka, nanjye nzajya nkwibuka, nanjye nzajya nkwibuka, Joanita. Mwana we, naramubonye ndamutangarira, yarandebye ndamwunamira, ansekeye ndamuterura ndamudabagiza. Mwana we, yaransabye sinamwima, isanga ari umuntu wo gukorera, ari umuntu wo kubahwa. Mwana we, inasanze koko ari umutware, boza ibirenge bagasiga amavuta, bagasokoza umusatsi. Inasanze umwana ari umwami, ufite umutima wera, umwami uhagwa agahaka, umwami ufite ubuntu horakeye, ariko yashavuzwa inkuba zigakubita imirabyo igahumya amaso ibiyaga bikibirindura. Umwana n'umutware, umwana n'umutware, umwana n'umutware, umwana n'umutware, mumutega amatwi amaso n'umutima, abafitiye ubutumwa buhanitse, ntimukamusuzugure. Ngo mumushavurire, mumusekere, ahora asusurutse. Ye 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 ye. Umwana n'umutware. Nuko maze muragera muturetse no kuririmba umuco n'abahanzi batubanjirije ibyabo tuzi kubikora. Cyane rwose. Kuko nabyo byari umuco rega. Nabyo ni umuco. Biriya bintu nabyo ni umuco, nk'aka ngaka ugashyiramo igihe basohoye nk'umwana, ugashyiramo igihe iyo umwana afite nk'isabukuru, tumushagirira kugira ngo agubwe neza. Turi kugenda tugana kubyina amataha. Noneho rero reka mbabazi. Turahari. Nyuma yo gutaramana namwe, murashaka kugira icyo mubwira abantu babakunda, ni iki mwababwira? Duhere ku cyogere. Njye ikintu nabwira abantu badukunda, ari abasanzwe badukunda ndetse n'abatumenya aka kanya, nabasaba gukomeza kudukunda kuko bakadushyiraho umutima, kandi nkabashishikariza kujya baduha ako kazi k'ibyo dukora, ari mu kuyobora ubukwe, ari mu kuvuga inka, ari ugucuranga, ari serivisi iyo ari yo yose ushobora gukenera mu bukwe, ukaduhamagara kuri ya nziramugozi, umugani w'abasaza. Ntacyo bitwaye kuyivuga. Ya yindi nyine, 0782452910, no kuri 0782330500. Aho ngaho ukaduhamagara tukabigukorera neza. Hanyuma kandi turabasaba gukomeza kudushyigikira, mugasura kandi n'imbuga nkoranyambaga zacu. Abashaka kureba ibihangano byacu bya buri munsi bajya kuri The Boss Papa kuri YouTube, bakareba indirimbo zihari, bagakora ama like, bagasharinga, bakanabikunda. Turabakunda cyane. Aha, hanyuma? Kuvuga ngo umugisha ukomeye ni ukugira umuntu ugukunda, kugira umugisha mbese w'inziramupaka ni ukuba wagira umuntu ugushyigikiye mu buzima cyangwa se mu bintu ukora byose. Rero mwebwe muduhaye amatwi yanyu aka kanya, mukaba muri kutwumva, mukaba mwumvisha ibyo dukora, mukaba mwabikunze cyangwa se mukaba mwari musanzwe mubikunda, ni ukuri turacyabakeneye. Ntabwo urugendo tubamo umuntu ashobora kubura gukenera ikiganza cyawe wowe uri kutwumva none. Rero buri kimwe cyose dushobora gukora ni ku bwanyu, kandi ni namwe mushobora kuduteza intambwe tuva kuri imwe tujya ku yindi. Ni mwe mushobora gutuma iri zina riva ku rwego rwo kuvuga ngo ni ku rwego rwa East cyangwa se mu burasirazuba, ikagera ku rwego rw'igihugu, ndetse no hanze yaho, mu mbibi z'u Rwanda naho. Iyo ruterwa inkingi. Iyo ruterwa inkingi naho tukahakandagira. Kugira ngo rero bigerweho ni uko tuba tubafite, mudushyigikira, mutuba hafi, mukora ibishoboka byose kugira ngo ahangaha twicaye ndetse n'izindi nzu nkazo zikomeze zikine ibihangano byacu, kandi zikomeze zishyire imbere ko natwe dushobora gutera izindi ntambwe tujya mbere. Ndabona rero ijosi ryabaye irigonda abagabo. Mu minota mike dusigaranye tuyibyaze umusaruro, ubundi tujye gutya tureke uru rubuga turuharire n'abandi nabo baze gukomeza mu bindi twihuse. Inka we, yewe inka we, Havumera. Inka we, yewe inka we, Havumera inka, yewe inka we, havumera inka, inka kakira kakimenyi, havumera inka inka, karakora kabukana, havumera inka inka, kakira ka nyirinka, havumera inka inka, kacinya ka nyirinkwaya, havumera inka inka, kimenyi cy'abazimya, havumera inka, buregeya. Havumera inka. Havumera inka. Havumera inka. Havumera inka. Havumera inka. Inka yewe, inka we. Havumera inka inka. Cyogere cy'Imana. Havumera inka inka. Kirirwa cyagombaniro. Havumera inka inka. Gombaniro wabitanihira. Havumera inka. Havumera yewe inka. Rwaruromba rwa Rusehe. Havumera inka. Yerusera rwa Karugu. Havumera inka. Warushye ngo nta utamureshya. Havumera yakira mu ruho nibaza ubwo. Havumera inka. Kabatagisha. Havumera inka. Havumera inka. Ayiwe, yewe. Havumera inka. Yewe, yewe. Havumera inka. Intamati yabyaye inkora bikino. Havumera mu inka. Gitondo yibaruka umuva. Havumera inka. Yewe data, inyoye ikivuguto. Havumera inka. Ayiwe, ayita indatirwa abahizi. Havumera iye inka. Nyamuberwa n'amaribo. Havumera inka. Yibereye ku iriba ye. Havume. Umutima. Rwese umukoza nyamenya bingoma rutare ntebe mu nkazi heza hanze ndamubwiriza ku ruhimbi kaba ruzize ruzize rwama rwama ruzira gutetse rusinkeme n'inyoni ikaba magana ntubikeke ko ari Ikarokoro kabukana uwarushye ntawe utamureshya ishakira mu ruho ntibaza ubwo yabajije ubwo kabatagita. Havumera inka. Aka karirimbo nakigishijwe n'umukecuru wabyaraga mama, nawe yari umutaramyi byahamye, yakubitaga igicundo, icyo bitaga igicundo. Ariko nkumbuye kuzashaka ahantu runaka bagitarama mu gicundo ku buryo ijerekani iba ingoma. Igicundo bafataga ikibindi, bakagikanaho uruhu, noneho bakaba ari cyo bavuza nk'ingoma. Aho ngaho ni icya mbere ejo bundi aha rwose amajyambere ataraza. Bakege. Ijerekani yagiraga ikaba ingoma. Agashyiramo urutoki atya, akajya akubita akubita akajya. Ngira ngo turi kubyina dusoza, sinzi niba hari utundi mutushyiriramo cyangwa se dusoreza ahangaha, biraterwa n'ikiri mu gise. Ahangaha uba utaramiye umukobwa ari nk'umugeni, hanyuma rero yakibuka ko avuye iwabo agiye iw'abandi, akakubita hasi ikivogo cy'amarira akarira. Aha rero duhita tumubwira tuti: "Wirira, wirira, wirira, wirira mwana wanyoye inka, wirira." Wirira, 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 wirira mwana wanyoye inka. Yewe, ntugatumbe ku mutima, ntugatumbe ku mutima, yewe aho Wirira. gutumba ku mutima aho uzatinye ntare n'ingwe. Wirira, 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 wirira mwana wanyoye inka, wirira, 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 wirira mwana wanyoye inka. Yewe, ngo nushaka kujya igitarama umusore azagutaramana, wirira. Wirira, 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 wirira mwana wanyoye inka. Ye ngo nushaka kujya yewe ngo umusore azabikugurira, wirira. Wirira, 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 wirira mwana wanyoye inka. Burya ngo nushaka radiyo mu mbere umusore azayikugurira, wirira. Wirira, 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 wirira mwana wanyoye inka. Hayingera wabaye ute? Hayiye ngerawe ko nabaye kuramaze ngerawe. Ntawe umuno. Ehiye we nyirakura bakareshya ngera we Icyo nkundira padiri Hayiwe ngera we nkaba yicaye ku ntebe ngera we Intebe ya penetensiya Ngahiye ngera we ngera we Hayiye ngera we ko nabaye kuramaze ngera we yewe mwogera wa kibibi Ngahiye ngera we mumaze ikibero mama we ngera we yakigeze mu rukenyerero Ngahiye ngera we kirashinga kiramera ngera we ihengera wa kebebe Ngahiye ngera we ko cyamumaze ikibero mama ngera we no mu rukenyerero Hayiye ngera we kiramera mama ngera we. Ayehe iye bagore bwe Ye bagore beza namwese bagore bagore beza bwe mujira rumumamare iye bagore mwe Ye bagore beza namwese bagore beza bagore beza aho mwataramiye nta rungumamajenye iye bagore mwe Ye bagore beza namwese bagore beza bahora beza imuhima na mujira rungumamajengere Ugore. iye bagore mwe Ye bagore beza namwese bagore beza ye bagore mwe Ye bagore beza namwese bagore beza imuhima na mushira kankoma na gake ye aho mwataramiye nta rungu ye bagore mwe yego Ye bagore beza namwese bagore beza ye bagore mwe yego Ye bagore beza namwese bagore beza uwo wari umutaho Nuko nshuti rero bakunzi ba Radiyo Izuba, kandi mukaba intore zinyuze u Rwanda ndetse n'Imana, munyemerere ducutse iyi nkera yacu y'uyu munsi. Mbibutse ko nari rutihunze iminego, urugamba rwaremye rudakangwa imisakura, rucyaye indati nikwisha ingabo, ndikwikontaniro si inkezi y'ahandi, ndi ingabo ya rutinywa rwarasutse ikingugo na kirundo, maze abadahibwa bati uruti rutera abaje ikikango, atumwe kure ntiyatezuka, ku ruhembe yarasa adatakobwa. Abari aho bati ni ruziramwaga ni mbera byombi, akaba mu nyurangabo yihariye ubugeri mu gihe cy'ibihumbi. Ndi nyiri igituza cy'ibyuma, ndi ingabo ihamye, sindi rojyorojyo, unyisukiriye ntataha, n'ahaguye harakobana, sindi agafu k'imvuga rimwe. Ndi nyiri Imana wa masengesho kagacumbitse karurayi rurayi rwa Rwabutema, nkaba umushambo w'ikingugo kundi ruhembe, kandi nari kumwe n'intore cyane. Ni icyogere cy'Imana nk'uko bisanzwe iteka, impinzarugamba rumasha nyurwa inkindu rw'imanzi nk'ubitekeze inkwakozi ku rugamba, muhungu wa Gombaniro, nk'abicyogere mu bataramyi. Ninjye mutaramyi udasabanye ingamba, nkazisabeka nkarimbanya, aho ngeze ndahatarama nkahatakura ivumbi rigatumuka, abasaza bakambuga imyato, ababyeyi bakavuza impundu bati wa mwana uri icyogere koko. Nyiraho naramagisaka migongo, narahataramye mu mirenge, narahataramye mu Buganza, narahataramye mu Burera, Burera abana ibwana Cyambwe n'ibwana Mukari. Irutabona amageragere gitaramo muhanga ndahatarama ndahatakura ivumbi riratumuka, abasaza bambaga imyatabye bavuza impundu bati wa mwana uri icyogere koko. Nanjye ni ibyishimo byinshi, ntisindi icyogere gusa, ahubwo n'iminzarugamba yagombanira rutiganda ku murimo, ndikiga kuvuga kikamunywa na bose, ndi umwuzukuru w'abitanihira impambara ya rurombo rwa Rusera, ndi inkuba, ndi intore ndahigwa mu muco y'u Rwanda, ndi indemarugamba nshari, ni njyewe cyogere cy'Imana. Nanjye narekiri mu buhungiro wagombaniro wabitanihira wa Ruromba wa Rusera wa Karuguga, mudatengwa batanazi mu gitaramo batarama imigo badatana batuje badatengwa ni batete utetera ku rugamba rwo gutarama sinduhunga ndabatabaraho nataramiye ntarungu, ndi umutadatanije nyambazi wacu ziravumera ngeraho nataramiye kwihanika nahacira imigarija nabaragije na ntibanyija nibwana cyangwa no mu buganza mpagura umuhoga abasaza bangabira amashyi mu bugoye no mu burira burira abana nahagororeye imbavu abagabo bivuga imyato bati dore nguyu uruti rubereye intora akenyeye inkinda asobetse ibikubwa icumu n'umugara bikandanganda intora itari intoragura amaugi, nitwa Kirima buhungiro. Ngahe nguko rero, tuzongere duhure ku munsi wa gatandatu, duhere ku isaha y'i3 tugeze ku isaha y'i5. Mwese rero turabashimira uburyo twabanye muri iyi ngamba, turabifuriza kuramba ubugeri. Inkera y'abahizi. Namanihura ya rugamba nyirabona mabanyira kubumba nyirabona mabanyira kubumba. Ni igicumbi cy'umuco, icumbi ry'ubugiri mu gihe cy'ubugeri. Haguruke tujye tujyanire iwacu, tujyanire iwacu. Mu nkera y'abahizi niho umuco uzira ico uvomwa, ukaba akabando bene Imana twicumba. Yageze masosera ageze kabushinge bageze arakunda shinga karibukunze isubi imisozi rwose yambuka agacaca rero arakunda amanukira akaririzi abatukoro kwa rufura y'iraro ahuye n'inkwara zibona umusoro. Ni buri wa gatandatu mu Matarama, aho dutarama twiga maze u Rwanda tukaruhunda ibyiza. Rwikubira ikubije umurama rwa gituza n'igituna cy'ifigi, ntikangwa n'inzu y'isoko, igira amenyo y'urugaga mu rugamba rw'izindi ntazi, zikabana n'injorojoro zajaganyiriza mu misego zikabuza abantu gusinzira. Rutimirwa zihotora ingogo, rutayoberana zambara ingabo yakebwa imanzi mu rwambariro, rwema zikabana n'isonga, amacumu ntiyatera hasi ko yatambutse imbere y'inyamba, barangamiye kurora inyamibwa nabo baranguka mu biraro baririmba insezeraminyago. Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana birabana bishyira kera, ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Inkera y'abahizi, isoko y'umuco nyarwanda. Uryamye we, uryamye we, kanguka burakeye, muraho muraho murakoma mama mubyeyi wa Dushengeye turirimba twese duhimba. Turi ingeri ingero z'abahizi z'urwanamiza, twambariye gutsura cya kivi cy'abakambwe. Muze twizihirwe turora, twimikuye umuco wacu utazava ucika. Muze n'inkubito y'ikeza n'ishyaka ry'amarere twitabire.